Welcome once again ni kuri Ambike TV muri kumwe na D.MJOSEPH. Waiting for Godot summary niyo tugiye kuba tureba rero, akaba ari play abusadi play yanditswe na Samuel Beckett. By first ni play yanditswe mu gihugu cy'Ubufaransa, hanyuma ikaza kuba performed bwa mbere mu gihugu cy'Ubwongereza. Attendez Dogon. Nyuma yo gusobanukirwa rero iyi play uraza kuba wasubiza ibibazo nk'ibi bikurikira. What is the primary setting of Waiting for Godot? A hospital, B a restaurant, C a train, D a train station. Rero nyuma yo gusobanukirwa neza aka gasamari ka Waiting for Godot, turaza kuba tureba bimwe mu bibazo twabazwaho maze tunabisubize turi kumwe kabisa. Reka dutangire twumve. Two men, Vladimir and Struggle, meet near a tree. They converse on various topics and reveal that they are waiting for a man named Godot. Abagabo babiri rero dutangiranye nabo bita Vladimir ndetse na Struggle ni main characters, bahurira impande y'igiti bakaganira ku bintu byinshi bigiye bitandukanye, ariko bombi bagahishura yuko bategereje umuntu witwa Godot. While they wait, two other men interpose on his way to the market to sell his slave Lucky. Ubwo bari aho rero hinjira abandi bagabo babiri kuri stage, ari we Pozo ndetse na Pozo ugiye ku isoko kugurisha umucakara wiwe Lucky. He pauses for a while to converse with Vladimir and the Struggle. Lucky entertains them by dancing and thinking. Ubwo rero uyu mugabo Pozo agahagarara kugira ngo aganiremo na Vladimir ndetse na Struggle, hanyuma Lucky akabashimisha cyane abyina ndetse ababaza n'ibibazo ngena ntekerezo thinking, and Pozo and Lucky leave, hanyuma bakaza kugenda. Iyi rero ni Attendez Dogon dukomeje kugenda twumva. After Pozo and Lucky leave, a boy enters and tells Vladimir that he is a messenger from a Godot. Nyuma yuko Pozo na Lucky bagiye, hinjira umuhungu akabwira Vladimir yuko ari intumwa ya Godot. He tells Vladimir that Godot will not be coming tonight. Akabwira Vladimir ati Godot ntabwo uyu munsi ari buze nijoro, but that he will surely come tomorrow. Ariko mu by'ukuri azaza ejo. Vladimir asks him some questions about Godot and then boy departs. Vladimir akamubaza utubazo twa hato na hato, hanyuma umuhungu akigendera. After his departure, Vladimir and Struggle decides to leave. Nyuma yuko uyu muhungu agiye, Vladimir na Struggle nabo baranzura kugenda, but they do not move as the curtain falls. Ariko ntabwo bajya bagenda kugeza ijoro riguye. The next night, ijoro rikurikira ry'undi munsi, Vladimir and Struggle again meet near the same tree to wait for Godot. None Vladimir na Struggle barongera gahora kuri cya giti. Lucky and Pozo enter again. Nanone Lucky na Pozo bakaza, but this time Pozo is a blind. Ako noneho Pozo ntabwo areba, ni impumyi, and Lucky is dumb. Lucky nawe ntabwo avuga, ni ikiragi. Pozo does not remember meeting the two men the night before. Ntabwo Pozo aba yibuka ahura n'aba bagabo babiri ejo hashize, ahura na Vladimir ndetse na Struggle. They leave and Vladimir and Struggle continue to wait. Barongera bakagenda Pozo ndetse na Lucky, hanyuma Vladimir na Struggle bagakomeza bagategereza. Iyi ni imwe muri character za theater of abusadi, icyo bita cyclical plot. Uba wumva ibintu byose byizengurukaho. Shortly after, the boy enters and once again tells Vladimir that Godot will not be coming. Nyuma yaho gato umuhungu arongera akagaruka, nanone akabwira Vladimir ati Godot ntabwo ari buze. He insisted that he did not speak to Vladimir yesterday. Uyu muhungu avuga ko atigeze anavugana na Vladimir ejo hashize. Baba basa nkaho babyibagiwe bitewe nuko ibyo bahoramo babihoramo umunsi ku wundi, bityo bakabora icyo twakwita meaning y'ibyo baba barimo. Ibyo barimo rero bari meaningless. But again they do not yes, after he leaves a Struggle and Vladimir decided to leave, but again they do not move as the curtain falls. Nanone rero uyu muhungu aragenda, Struggle na Vladimir bakanzura kugenda, ariko nanone kugeza ijoro riguye ntabwo bagenda. Ending the play. Tukarangiza play yacu. Rero reka twumve bimwe muri ibi bibazo barimo bagenda tubaza birushe kudufasha gusobanukirwa neza
iyi story yacu cyangwa se iyi play yacu, sorry, ni play. What is the primary setting of waiting for Godot? Ese nyirizina ni hehe hakinirwa iyi play ya waiting for Godot? Attendez de go ikinirwa hehe? Setting tuba tubizi ko ari place and time, tujye kureba hano place ni iyi. A hospital ni mu bitaro, a restaurant ni muri restaurant, a tree ni ku giti, a train station cyangwa se ni kuri station ya gari ya moshi. Uko twabibonye ni a tree, ni ku ruhande ni ku giti. Question 2, who are the main character in the play? Ese ninde niba characters, ni bande ba characters b'ingenzi bari major kurusha abandi muri play? A. Vladimir and Lucky. Ese ni Vladimir na Lucky? B. Struggle and Puzzle. Ese ni Struggle na Puzzle? C. Vladimir and Struggle. D. Puzzle and Lucky. Turebye twabona correct answer ni C. Vladimir and Struggle. Ni Vladimir na Struggle nibo twatangiranye, kandi ikindi nibo barimo bagarukwaho, nibo bategereje Godot. Gatatu, true or false? Waiting for Godot is considered a key example of the theater of the absurd. Iyi play yo gutegereza Godot ifatwa nk'aho ari urugero rw'imwe muri theater of absurd. Abumva theater of absurd ni za theatre zidafite chronological arrangement, ziri meaningless. Ni imwe mu rugero rwayo. Igisubizo ni true. Kane, who is a Godot in the play? Ese Godot uvugwa mu nkuru ninde? An unseen character who never arrives. Ese ni umu character utarigeze ugaragara, utagiye uza. A mysterious figure who controls the character's fate. Cyangwa se ni umukina nkuru utazwi, ukontorora aba character cyangwa se ugena igeno ry'aba character. Gatatu, a tree under which characters wait. Cyangwa ni kiriya giti aba character bategereje munsi. Kane, a messenger who brings news to the characters. Cyangwa se nuriya muhungu twabonye uzana amakuru kuba characters. Igisubizo ni A, ni an unseen character who never lives. Ni umukina nkuru utagiuza. What is the relationship between Vladimir and Struggle? Ese ni he sana hagati ya Vladimir na Struggle? A, brothers. Ese ni abavandimwe. B, friends. Ni inshuti. C, enemies. Ni abanzi. D, father and son. Cyangwa se ni papa n'umwana. Igisubizo ni uko ni friends, ni inshuti. Gatandatu, true or false? Beckett wrote Waiting for Godot originally in French and then translated into English himself. Yego cyangwa oya? Beckett se yanditse iyi play Waiting for Godot yayandikiye mu Bufaransa, arangije aza kuyisemurira mu rurimi rw'icyongereza. Igisubizo ni true. Iyi play yatangiye yanditswe ari Attendez de go, yanditswe mu rurimi rw'igifaransa, iba translated mu rurimi rw'icyongereza bikozwe n'ubundi na Samuel Beckett. 7 question, what activity do Vladimir and Struggle repeatedly consider giving up during the play? Ese ni ikihe gikorwa Vladimir na Struggle bakora kenshi bisubiramo bakagira bakarambirwa bakanabireka? What activity do Vladimir and Struggle repeatedly consider giving up during the play? Ni ikihe gikorwa bakora kenshi? Yego, ni ikihe gikorwa bakora kenshi iyo basa nk'aho bananiwe? Eating, bararya se. Playing games, bakina imikino. Waiting, barategereza. Sleeping, cyangwa barasinzira. Hano nuko ni playing games, bakina imikino. Ikibazo cya 8 nacyo cya nyuma, what role does the character Lucky play in the play? Ese ni uruhe ruhare rw'umu character Lucky mu mukino? A, he is a philosopher, ni umu-philosopher. B, he is a mute slave, ni umuslave cyangwa umucakara utavuga. C, he is a messenger from Godot. Ese ni intumwa ya Godot. D, he is a magician cyangwa se akora ibigendanye n'udutendo. Rero ni B, he is a mute slave. So mwakoze kuba twabanye, nakubwira ngo tap subscribe kugira ngo ujye uboneraho ibintu byacu, share ndetse na like na comment, utwandikire udusaba byinshi tureko ko twabibagezaho. Yari kuri Iambic TV kandi twishimiye kubana namwe kenshi na kenshi dukomeza gufatikanya gusobanukirwa byinshi. Murakoze, ciao ciao.